Ahagana saa tatu za mu gitondo mu karere ka Ruhango mu murenge wa Mbuye, umugabo yafatiye mu buriri umugore we ari kumwe n'undi mugabo ari kumuca inyuma basambana. Mujeje Imane Frema avuga ko ngo mu masaha mu gitondo yabyutse ajya gushaka akazi k'ubuyede, aka kazi ngaza no kukabona, ariko ngo hashize umwanya muto umwana we ngamusanga mu kazi amubwira ko ngo abonye mama we ari gusambana n'umugabo w'umuturanyi, ndetse ngo bari no gusambanira mu cyumba cye. Uyu mugabo ngo byaje kumwanga mu nda maze ingashyiramo bugera aragenda, akigera mu rugo rwe ngasanga rwambikanye, ariko ngo uyu mugabo aza kumuca muri humye aramucika ngo yiruka nka yambaye ubusa afite imyenda mu ntoki. Uyu mugabo ngo yaje kugira umujinya maze ngafata umugore we aza kumutema, amutema ku kuguru ndetse no ku kuboko, ibyatumye umugore aza gukomereka cyane. Umugore wanjye namufasha asamba umwana wiwanjye yasanze hano kuri aka kazi musanze. Umwana wiwanjye azarira abantu twari turi kumwe ngaba hano, umwana ndamubaza ni se kuri kurira urijijwe n'iki? Ati papa, ati mama ari musanze ku buriri bwawe ari gusambana niyo nzima buziye. Ubwo noneho nahise nirukanka njya kureba icyo kibazo. Umugabo nagiye kwinjira mu marembo mbona umugabo arirukanse n'imyenda ifite mu ntoki yirukanka mu rutoki agenda. Ubwo rero umugore yabyemeye n'ubu arabyemera yuko yabikoze. Hoya ni igihe cyose yabikoraga nta gihe tutabipfaga mbimwiya. Mukantwari Tabita, uyu mugore bafatiye mu buriri ari gusambana n'undi mugabo nawe yemere BTN TV ko ngo yakoze ikosa maze agaca inyuma umugabo we, ariko avuga ko ngo gusambana yabitewe ngo n'ikibazo cy'ubukene buri muri uru rugo. Amakuru ya BTN TV yageze amatsiko yo kumubaza uwamusambanyije amafaranga yaba yamuhaye kugira ngo yemere guca inyuma umugabo we, maze avuga ko uwamusambanyije yamuhaye inote y'igihumbi y'amafaranga y'u Rwanda. Avuga ko ngo umwana we ari we wabafatiye mu buriri maze ngo akajya guhuruza se ise ngo yahagera maze agasanga bari gusambana, byatumye uyu mugore aza gukubitwa iza akabwana n'umugabo we kugeza naho yamukomerekeje. Ubwo twahageraga twasanze uyu mugore aribwo yari akiva kwa muganga afite ibikomere ndetse bigaragara ko aribwo bari bakimara kumupfuka. Ubu barasaba imbabazi umugabo we yuko ngo ibyo yakoze yamuhemukiye, kandi akavuga ko ngo nta cyaha kitababarirwa. Amafaranga igihumbi ni ubwa mbere nari ndi kosa. Ni umwana wanjye yaramuhamagaye yaje ahita mfata arankubita, ni icyaha kibabarirwa mbabarire nyine nabikoze bwa mbere. Niyo nzima wuziyeri umunyamakuru BTN TV nawe yagiye kumureba ngo tumubaze koko nimba ibyo bamutunga agatoki byaba ari byo, ariko uyu mugabo aza kuhakana yivuye inyuma avuga ko atigeze asambanya umugore w'abandi ndetse ngo nta n'uwigeze umufata. Ibimvugwaho ntabwo ari byo, ni ukuvuga yuko ngo ni njye umusambagiza umugore ariko sinigeze musambanya nta n'uwafashe. Umugabo wese nari kumufasha yari kumufata musambanyiza umugore nkamucika? Nubaza umuturage w'inahangaho wambonye bavuze induru icyo kintu gihanirwa, kuko numva ko uwo mugabo yikubise umugore w'amafundi muziza njyewe se yambonanye nawe ko duturanye wamufatanye imyenda ahaguruka bihamye muri aba bantu. Kuri ubu Mujeje Imane Furemu avuga ko ngo yamaze gutanga ikirego mu nzego z'ibanze areguye umusaza uhora uza kumusenyera urugo amusambanyiriza umugore. Avuga ko ngo ataza guha imbabazi umugore we ngo ahubwo araza kumumurekera amwitwarire burundu, kuko ngo ibyo umugore we akomeje kumukorera ndetse ngo n'uyu musaza bikomeje kumushengura umutima. Gusa ariko ahamya ko uyu musaza ngo yagize amahirwe ngiyo aza kumufata ngo bari kurwana kakava. Amahirwe nagize kuko biba byabaye bibi hari kwicana no gusenyera urugo, ariko buri munsi kandi afite urugo rwe nawe ufite urwawe ari n'umuturanyi ariwe wagombye gukurebera. Yabikoreshejwe n'inzara se n'afite amaboko yaje agakora nk'uko n'abandi bose bakora ubu abasabadamu bari mu kazi ka kiyede. Ikirego natanze ni icy'ubusambanyi kugira ngo umuntu aze kunsambanira mu rugo kandi afite urugo rwe. Nitabaje ubuyobozi kugira ngo budukiranure, butadukiranuye abantu twazamarana twicane. Namba bazimuha umugore afite ngewe yaranyanze arijyanira nirana abafatanye basambana. Ubwo twamusangaga ku nzu bari kubaka yagiye gusaba akazi k'ubuyede ahereza amatafari, bamwe mu bo bakoranaga bavuga ko ngo akari agasuzuguro gakabije cyane. Uyu musaza ngo yagakwiye guhanwa ubundi ngo ahubwo akaba yajyanwa no mu bigo ngororamuco, kuko ngo bitari ibyo azakomeza gusenya ingo z'abandi, dore ko ari n'abandi baturage bamutunga agatoki ko ngo atari ubwa mbere avuga we imyitwarire yo kugenda asambanya abagore bo muri uyu mudugudu, kuko ngo yitwaza yuko ngo ari umujeje
Gatafaranga ari we mukungu utuye muri aka gace ibituma ngo bamwe mu bagore badafite amafaranga abashukisha amafaranga maze ngakabasambanye atwe byaduteye agahinda ahubwira tubura icyo dukora ntabwo ari inzara arabeshya ni ingeso afite oya muri yo ramusaza kiretse ritari igiri kubigenza ikaba yamushyira nko mu kigongorora muco n'icyo kwiba kugayika byo biragaye mugaba yagiye guhigira urugo niba umugabo abasha guhigira urugo umugabo agasigara nawe bamba umugore agasigara nawe yifitize ngeso ubonako turimo kumugaya kugeza kuri ubu umunyamakuru BTN TV yagerageje kubaza umunyamabanga nshinga bikorwa mu rinjambo ye tumubaze byinshi kubyiyi nkuru ariko ntago yigeze twitaba mu gihe yazatwitabira kwazagaruka kuri iyi nkuru kugeza kuri ubu uyu mugore mukanwa ritabita wiyemerera ko ngo yasambanye ahawe inote y'igihumbi maze agaca inyuma umugabo we yaje kuva kwa muganga maze aza kurwarira mu rugo umugabo we avuga ko ngataza kumubabarira ahubwo yagakwiye gusanga umugabo yasanze bari gusambana akaba ari ujya kumutunga iyi ni BTN TV nje ndi Mahoro Samson aha ndi mu murenge wa Mbuye ndi mu karere ka Ruhango ndi mu ntara ya Majyepfo Ni kuri uyu wa kabiri nibwo MTN Rwanda yatangije igikorwa cyo kwambika abasanzwe batwara abagenzi kuri moto umwambaro uzwi nka jiri bamwe mu bo twaganiriye bavuga yuko uyu mwambaro uje ukenewe mu byukuri turishimira kuba twahawe umwambaro mushyashya twari dufite imyambaro itatu nogeye icuya vuba isaza vuba tari myiza ako uko bisa kose twabonye imyenda ya MTN imeze neza nikoto imeze neza ndahamya nashidikanya ko mu minsi iraza tugiye kujya twambara neza kandi twese tukaba dusa neza dusa ari uniforme nk'abamotari twabyishimiye cyane tuyiboneye igihe byari bikenewe kugira ngo imyambaro iboneke kuko buri wese wasanga gasukwe ugasanga n'abagenzi ntibishimiye kudutega bitewe n'uko buri mumotari abasuka ariko tugiye kuba dusa twese tuyiboneye igihe turabyishimiye usa nk'aho bibaye umwanda bya byarashaje ariko kuba bazanye imyambaro mushyashya turabyishimiye ikintu bigiye gukemura n'akavuyo karacika kuko hari arimo abamotari benshi bakora nta byangombwa ariko urumva nimba tubonye umwambaro umwenda w'akazi urumva kandi kubona birasaba ibyangombwa ubwo batabifite n'undi batabacika noneho dukore kazi gafite gahunda nakavuye iyi myenda yari ikenewe kuko umwambaro wa jire burya cyane ko duhinduye duhita duhindura imyitwarire tugahindura n'imibereho cyane cyane y'ikijyanye n'isuku umukozi muri MTN Rwanda asobanura inyungu aba batwara abagenzi kuri moto bagiye kuba babona usibyo kwambara uyu mwambaro nitwa Philip Tokuru wa Mobile Money Core Products and Services urakoze cyane kibazo kiziwaje ni contrat y'imyaka ibiri tuzakora utwambika abamotari umwambaro uzajya ubaranga niko azagira serivisi nyinshi azagenda abona uko akomeza kwesha serivisi zitandukanye zacu naje mbahereza urugero kuri momo pe ashobora kwakira amafaranga ayo yose ari munsi y'amafaranga 2,400 ku buntu akabasha kuba yakwizigamira akaba wayabona inyungu nuza kwiguriza ariko n'izindi serivisi tugenda tubahereza zikorana n'abakoranabushake cyangwa abapatanazi bacu batandukanye harimo nka Radiance n'abandi kugira ngo tubahereze serivisi zabafasha mu buzima bwabo bwa buri munsi tubasha kwishyura asiranse ya moto yiwe aho dushobora kuba twamufasha tukayimwishyurira nuriya kazi agenda yishyura buhoro buhoro so ni muri izo serivisi zitandukanye ni mu gihe kugeza kuri ubu ngubu abatwara abagenzi bose mu bice bigiye bitandukanye by'igihugu bazashyikirizwa uyu mwambaro ndetse bakaba bazahabwa imyambaro ibiri kugira ngo barusheho kugira isuku Remi Ngabo Nziza BTN TV mu mujyi wa Kigali Ni inyubako itaramara umwaka yubatswe mu rwego rwo kongera ubushobozi serivisi zitangirwa mu kigo nderabuzima cya Gasetsa ibizwi nka hospitalisation mu murenge wa Remera akarere ka Ngoma uyu munsi abagana inyubako bakaba bagaragaje ko bateye impungenge n'uburyo itangiye gusenyuka aho parafo yamanutse gusa ku bw'amahirwe ntiyagira uwikomeretsa kumenya byinshi kuri iki kibazo impamvu inyubako itangiye kugaragaza ibibazo itaramara n'umwaka yubatswe ku murongo wa telefone umuyobozi w'iki kigo nderabuzima cya Gasetsa Tuyisengerike akaba yemeje aya makuru avuga ko agiye gukorana n'abenjiniyeri bayubatse bagakosora ibitameze neza ya n'umuyaga uhushye gutya amadirishya arikinguye ni prafu imwe ivuyemo nirange turana rukuntu yituga gato igahita ivamo ariko navyo tugiye kubikosora ubu ngubu naye ndi ku kigo niho ndi oya n'umuyaga usanzwe rukuntu iyo yituga ugasanga ivuyemo kandi azaba zicumekeranyije kitu ikabavamo gutya gatoya gute n'uwo muyaga ubuhushye ariko nekeza yuko
shaka kuba abayemo ho kuyifixa wenda kagamo kaherereme kuyifixa ikiza ka icyo gishaka kuba cyakosorwa yabonde igize plafon niyons bigize rombi bivuyemo no bwiza bw'inzu ntabwo wabukigaragara reka tubikurikirane turebe ukuntu tubikosorwa vuba amaguru mashya oya konekereza yuko nabyigeze zimazeho nka kaherere kaba kabayeho ni nka herere bibayeho gatoye kituka ikabivuyemo naho nta kakuba barazipirase na kaherere kaba kabayemo gusa niko bimeze reka turebe uburyo narebe utu twuma bafungishije turebe twuje ubuziranenge kireba tunarebe ko bishobora gusohorwa bakabateramo n'imisumari ngo tube dukomeye zibe zikomeye neza gitangana n'abayenjeniyeri turebe ukuntu ikibazo aho kiri nyirizina turebe gikosorwa mu maguru mashya ni mu gihe kandi umuyobozi w'akarere ka Ngoma niyo nagira natari nawe yavuze ko bagikorana bya hafi n'abubatse iyi nyubako bakaba bagiye gukosora iki kibazo turakiza ariko nta barwayi abiri ariko twabibonye gihari nuko twavuganye n'uwe yubatse ashobora kuba hari udukosa yakozemo turacyari muri garanti taraza bikosore ku buryo bwihuse kuba inyubako itaramara umwaka yubatswe itangiye kugaragaza ibibazo bishobora kugira ingaruka ku bahagana n'abahakorera bikaba byatuma umuntu yibaza byinshi ku buziranenge bw'ibikoresho byakoreshejwe n'abubatse iyi nyubako yashoje itwaye ayasaga miliyoni 170 Frigence Mubashanwaya BTN TV mu murenge wa Remera mu karere ka Ngoma ho mu ntara y'Iburasirazuba.